Okay, murakoze. Amazina yanjye nitwa Nibare Claudine, aba ndu mukuru w'umudugudu wa Karubanda, akagari n'ibibungo, umurenge wa Nyamiyaga, akarere ka Kamonyi, mu ntara y'Amajyepfo. Maze imyaka ibiri n'igice. Ni nk'izihe mbogamizi especially kuri uwo mugore uhura nazo kuba nyine uri mu nzego z'ibanze uri mu mudugudu? Ni nk'izihe mbogamizi zikomeye cyane mukunda guhura nazo mu kazi kanyu? Okay, imbogamizi duhura nazo ahanini nta ni nk'urugomo rukunda kugenda rubaho, wenda rutera uturuka ku businzi. Ariko ibyo byabanje kuba mu mizo ya mbere nkitangira, aho mariye kumva ko mfitemo experience, ntabwo bigikunze kubaho. Nafashe ingamba zo kubirwanya, negera abaturage no kubaganiriza. Uyu munsi wa none nkaba ndi ku rwego rushimishije ibigendanye n'umutekano. Hanyuma hari imbogamizi ushobora kubona mugira ariko biterwa no kuba muri abagore muyoboye umudugudu? Ngiye ku giti cyanjye, nta mbogamizi mfite kubera ko mbasha kwegera abaturage mfatanyije na komite, mfatanyije nayo mu nzego z'ubuyobozi, tukabasha kwegera abaturage tukabaganiriza. N'ikimenyimenyi mu bintu byo kwesa imihigo, muri gahunda zo kwesa imihigo nko mu buzima, za mituweli, na heyo ubijana ku ijana abaturage banjye bose bemerewe kwivuza, ndetse no mu zindi gahunda zose ubona ko dufatanya, nta kibazo kirimo. Abaturage baratwumva kandi umuturage buryo umwegereye arakumva ibintu bikagenda neza. Mbona rero kuri njye mu buyobozi bwawe bw'umudugudu nta mbogamizi navuga zidasanzwe, mbona abaturage banyumva kandi bikagenda neza. Umuntu akurebye abona ikiri mutoya, ni iki gishobora kugaragaza, ni izihe mbogamizi ubona zitera abakobwa cyangwa se abagore batitabira ku mubare munini kujya mu buyobozi bw'inzego z'ibanze? Icyo mbona ni nko kwitinya, baracyabasha kwitinyamo, ariko iyo wabashije kwitinyuka ukigirira icyizere ubasha kwinjiramo. Mbona rero icyo kibazo kiba kigiye kirimo abantu ntabwo ubasha kwitinyuka neza, ariko iyo witinyutse byose birashoboka. Ubona byakemuka gute? Kwitinyuka, urabona hari inama dukunda kwitabira, ugasanga urubyiruko rimwe na rimwe cyane cyane nk'inteko z'abaturage ntabwo bakunze kuzijyamo, kandi ari umuntu ahera ubasha kuba wakwitinyuka, ndetse nk'imyanya imwe n'imwe ibasha kwamamazwa cyangwa se kwiyamamarizwaho ugasanga ntibabasha kugira kwiyamamarizamo kugira ngo babashe kuyobora binjire mu nzego z'ubuyobozi. Rero hamwe no bufatanye no kubaganiriza, iyo tubegereye bagenda baza buhoro buhoro, ariko icyizere kirari cy'uko mu minsi iri imbere umuntu uzakomeza kugenda ukura. Muri iyi minsi haba mu miryango cyane cyane ibibazo by'amakimbirane bikomeza kugaragara, yaba mu miryango bashakanye, n'iki nkamwe muba hariya hasi mubona n'abaturage b'inzego z'ibanze mubona ni nk'uruhe ruhare mukwiriye kugira ngo umuryango nyarwanda ubashe gutekana ibibazo by'amakimbirane bikomeze kugaragara? Mu hasi mu midugudu dufite inshuti z'umuryango muri buri mudugudu, iyo ibyo bibazo byagaragaye tubasha kwegerana nazo, ndetse n'inzego z'ubuyobozi bwite za leta, harimo abakuru b'imidugudu na komite tuyoborana, tukabasha kwegera ya miryango tukayiganiriza, tukayereka ibi n'ibyiza, bakagenda bayavamo. Nk'ubu nkitangira ndi umukuru w'umudugudu, nkitangira kwa mudugudu nari mfite imiryango igera muri irindwi, ariko uyu munsi wa none mfite umuryango umwe, ariko nawo birenda kurangira. Kuba muba mwahuriye ahangaha mugahura n'abandi bayobozi b'inzego z'ibanze mu bindi bice bitandukanye, ni nk'iki bibafasha kugira ngo mubashe kunoza, mwungurana nk'inama kugira ngo bibafashe kunoza inshingano mushinzwe mufasha abaturage, ni iki bibamarira guhurira hamwe n'abandi? Okay, icya mbere ni ukwigiranaho. Iyo ari inzego zitandukanye zaturutse hirya no hino, hari aho mva mu turere dutandukanye, hari ibyo bakoze utarabasha kugeraho. Iyo rero turi kumwe twahuye gutya nk'inteko, tubasha kwigiranaho bikabasha kuzamura igipimo cy'imyumvire, tukabasha kujya kubikora hafi mu midugudu yacu. Hari icyo mubona bibafasha mu gushyira mu bikorwa inshingano zanyu niba mufite uduce dutandukanye? Yego, kirahari. Nk'urugero urabona nk'ubu niba twahuye nk'inteko rusange, twagiye twumva ubuhamya bw'abagore bagiye babasha kwiteza imbere, cyangwa se bagiye badufasha kunoza imirimo yacu mu nshingano dufite. Hari ibyo bagiye batubwira rero bagezeho, uyu munsi wa none natwe wenda twazitari twanoza, nko gukora urutonde rw'ibyihutirwa aho utuye, cyangwa se ibikenewe cyane, ibyo byose ukabasha kugenda ukabiyapurika iwanyu, nabwo bikabasha kujyamo neza ugiye ku bandi. Ukurikije ibyo mwungukiye ahangaha, ni uwuhe mukoro utahanye wowe nk'umukuru w'umudugudu, mu mudugudu uyobora ugiye gushyira mu bikorwa kugira ngo abaturage babashe kukumera neza? Okay, umukoro ntahanye, twabonye ko inzego zubakiye ku isibo,
kwisibo ukajya hasi nk'umukuru w'umudugudu ugakora gahunda zose z'ibikorwa cyangwa siteganya bikorwa rishingiye kwisibo kugira ngo bashe kwisa ya mihigo yose tuba dufite kubaka inzego uhereye kwisibo nabonje byadufasha kugira ngo tubashe kugera ku nshingano twiyemeje.